twigishije itegeko rimwe gusa mu bwana bwacu: izigama amafaranga yawe, zigamira ejo hazaza, zigamira ibyago bitunguranye bishobora kuzakugwira. Ese wabigenza gute usanze ibyo wita kwizigamira bikugira umukene buhoro buhoro? Ifaranga rita agaciro buri munsi, ibyo turabizi. Ibiciro ku isoko birushaho gutumbagira umunsi ku munsi kandi nta kimanura igiciro. Ubuzima burushaho guhenda. Mu gihe amafaranga yawe basinziriye kuri banki, isi yo ibigikomeje ibikorwa byabo by'ubucuruzi. Ari naho twisanga ifaranga twazigamye rikomeza guta agaciro. Kwizigama birinda amafaranga yawe mu gihe gushora imari byo byongera amafaranga wari ufite. Kwizigama no kwirinda. Gushora ni tekinike. Muri iki kiganiro turi bugaragaza ukuntu gushora birenze kwizigama, n'igihe kwizigama b'igitekerezo kibi cyane ku muntu ukeneye gutera imbere. Nitwa Nsengiyumva Olivier, iyi ni Isoko y'Ubuvumbuzi. Bahaye ikaze. Dore impamvu gushora bita kwizigama gusa. Ingingo ya mbere: gutakaza agaciro kw'ifaranga ni umuco ucecetse cyane. Iyo ubwizigame bwawe bukungukira 3% y'ubwizigame bwawe buri mwaka, ubundi muri icyo gihe ifaranga rigata agaciro ku kigero cy'8% muri uwo mwaka, uba uhombye 5% by'ubwizigame bwawe mu gihe cya nyacyo. Nyamara ahangaha uwashoye ayo mafaranga mu zindi business zitandukanye aba arimo yinjiza menshi kurushaho. Nk'urugero, iyo ufashe amafaranga ukayabitsa muri banki irayacuruza ikakungukira inyungu ku ijanisha mwemeranyijwe. Iyo habayeho gutakaza agaciro kw'ifaranga, ntabwo banki ikongerera inyungu, uba wahombye. Nyamara iyo wafashe ya mafaranga ugashinga salo yogosha, ugatangira kogoshera amafaranga 200, uba ushobora kuzamura igiciro wogosheragaho ukakigeza nko kuri 500 mu gihe hari aho uguze ibicuruzwa ku giciro kiruta icyo wari waraguzeho mbere. Nguko uko ibiciro bya essence bizamuka, ibiciro by'ibirayi nabyo bikazamuka gutyo kugeza ku mucuruzi imyenda. Niba umucuruzi yagiye kurangura ibirayi ku modoka agasanga ibiciro byiyongereyeho byazamutse ku kigero cy'10%, nabo bashobora gucuruza ibirayi byiyongereyeho 10% byayo yabiranguye. Ingingo ya kabiri: iyo ushora amafaranga aragukorera ntabwo yakorera. Iyo ufite umuco wo kwizigama amafaranga yose ubonye, ubuhangayikiye uzakura ndi kwizigama. Nyamara iyo washoye amafaranga muri business runaka, amafaranga bashobora gukora ukashoboye kose ngo abyara ndi. Nk'urugero, iyo waguze icyana cy'ingurube 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cy'umwaka umwe, gishobora kuba kibwaguye ibindi byana bigera ku 10. Ahangaha uba ushobora kugira inyungu y'ikubye inshuro 5 ayo wakiguze, hamaze kuvaho ibyo washoye mu gihe cyose wakoze ngo gikure. Ni ukuvuga ko ku 50,000 washoye uba ushobora kungukaho 250. Aha ni mu gihe umuntu wizigamye 50,000 muri banki aba ashobora kungukirwa 10% mu gihe cy'umwaka, agahabwa 55,000. Ni ukuvuga ko bya 50,000 bimwungukira 5,000 mu gihe cy'umwaka gusa. Reka dukoresha imibare. Ubaye wizigama miliyoni 10 z'amadolari y'Amerika buri munsi, byagutwara imyaka 233 kugira ngo ubugeze ku butunzi bwose umukire wa mbere ku isi Elon Musk atunze. Tekereza kuri iki kibazo. N'abantu bangana bati bashobora guhembwa amadolari angana gutya ku munsi? Ni bangahe se bashobora kuyizigama buri munsi? None se niba bahari, n'abantu bangahe bateganya kumara imyaka 233? Elon Musk atunze bene imitungo afite imyaka 50 n'amavuko. Uratekereza ko yabarizigamye kugeza guhisha imitungo ifite agaciro ka miliyardi 723 z'amadolari? Birumvikana ko bitaba ari byo. Buri dolari rye ryagiye ribyara irindi gutyo kugeza guhisha imitungo yose ibarwa agaciro ka miliyardi atunze zose. Kwizigama ni byiza ku muntu ushaka gutera imbere, gusa gushora ni urufunguzo rw'ubukire. Ikibazo ni iki: hakenewe ingano ki y'amafaranga umuntu ngatangize business? Abantu babashije kugera kuri mu birebana n'ubukungu nka Elon Musk bavuga ko igihe ari cyo gihabwa agaciro kenshi cyane kurusha amafaranga. Mu busanzwe igihe cyamaze kugenda ntikigaruka, gusa amafaranga bugeze guhomba umwaka wose ubu ushobora kuyagaruza mu kwezi kumwe gusa. Ukurikirana amateka Elon Musk
Ntabwo wasanga rumwe mu bantu bahembwaga amafaranga menshi ku isi, ahubwo rumwe mu bantu babashije gukoresha igihe cyabo neza. Hari abantu benshi bahembwa amafaranga akubye inshuro zigera ku 10 ayo Elon Musk yatangiye ahembwa, nyamara bataza no mu 10 ba mbere mu bakiri isi tuzi uyu munsi. Igihe nta mafaranga uko bivugwa. Bivugwa ko umusaza w'imyaka 40 y'amavuko ushora amadolari 500 buri kwezi aba afite amahirwe make yo gukira kurusha umusore w'imyaka 20 ushora amadolari 100 buri kwezi. Igihe cyo gukora umusore aba afite ubwacyo kiba gishobora kumuhesha amahirwe yo gukira kurusha umusaza. Amafaranga agira agaciro nyirayo igihe cyose yashowe. Iyo ubitse amafaranga yawe muri banki, ntabwo ayo mafaranga yawe ari agira agaciro nk'akagirira banki wabikijemo, kabone nubwo yakugenera inyungu runaka ku ijana. Iyo ugiranye amasezerano na banki runaka ikakwemera kuzakungukira 5 ku ijana, ibishobora gufata amafaranga yawe ikayaguriza undi muntu uzayungukira 15 ku ijana. Niyo mpamvu banki zitwa ibigo bicuruza amafaranga. Mu gihe abantu barekeraho kwizigama, banki bishobora gukinga imiryango kubera kubura amafaranga zicuruza binyuze mu kuyagurisha abandi. Mu gihe abantu bose babikishemo amafaranga yabo bayabikuriza rimwe, byateza igihombo kuri banki kubera yuko nta mafaranga yo kuguza abandi yakisanga ifite. Niyo mpamvu hari igihe nko kuri ubu buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa se izi banki ziri mobile cyangwa se zigendanwa muri telefoni zishobora kukwiba amafaranga yawe bakakubera ko ari network cyangwa se yuko biraza gukemuka mu kanya gatoya. Ahanga niko byahita bigenda, batangira kuboroka amafaranga yacu batwihanganisha ku mpamvu zitandukanye, wenda za serivisi cyangwa se network, nyamara ari kugira ngo bakomeze bacuruza ya mafaranga yacu rwihishwa. Reka tuvuge ku bihe 5 ubu udakwiriye kwizigama. Igihe cya mbere, igihe ubona yuko ifaranga ririmo gutakaza agaciro. Ese ubundi ni ryari bavuga ko ifaranga riri gutakaza agaciro? Igihe cyose ubona yuko ibiciro by'ibicuruzwa na serivisi biri gutumbagira hafi kuri buri kintu cyose ugiye kugura, menya ko ifaranga riri gutakaza agaciro. Aho witwaza ingano nini y'amafaranga ku isoko igashira uguzemo utuntu dukeya bitandukanye n'ingano y'ibicuruzwa na serivisi baguhaga mu gihe cyatambutse. Nubona bimeze bityo, uzirinde kwizigama amafaranga menshi, kubera ko niwizigama amafaranga 5,000 yabashaga kugura ikiro cy'inyama mu mwaka wa 2026, kubera ko niwizigama amafaranga 5,000 yabashaga kugura ikiro cy'inyama mu mwaka wa 2026, ushobora kuzabikuza mu mwaka wa 2027 asigaye agura inusu y'inyama, kubera ko igiciro cy'inyama gishobora kuzazamuka kikikuba hafi inshuro 2 kikagera ku 10,000. No kuvuga ko icyo gihe amafaranga yawe azaba asigaye afite agaciro k'2,500 mu buryo bwumvikana. Nyamara nufata ibyo 5,000 ukabigura nk'umushwi w'inkoko, bishobora kuzagera mu mwaka ukurikiyeho ya nkoko isigaye itera, kandi n'agaciro kayo kari kubyeho inshuro nk'ebyiri. Inyama nizihenda ya nkoko izarushaho guhenda nayo. Ntacyo gutakaza agaciro kw'ifaranga bizatwara nyiri inkoko, ahubwo bizagira ingaruka ku muntu uzaba ushaka kugura iyo nkoko. Uyu munsi ushobora kugura telefoni 200,000, ubundi nyuma y'amezi 6 ukabona uguha 250,000 ngo ugimuhe kubera ko igiciro cy'inshya gisa nk'ikikubye kabiri. Abantu bigeze gukoresha telefoni zigeze kugura 20,000 barabizi, uyu munsi ziri kugura nibura amafaranga atajya munsi ya 40,000. Hari abacuruzi bahunika imyaka yabo atari kugira ngo bazagoboka abaturage cyangwa se abaguzi mu gihe cy'amapfa, ahubwo ari kugira ngo bazabicuruze byamaze guhenda. Niba uri uwizigama, byaba byiza wizigamye mu mitungo aho kwizigama mu note n'ibiceri. Umuntu wizigamye miliyoni 3 kuri konti ashobora kuba yarahombye muri uyu mwaka wa 2026 kurusha umuntu waziguzemo ikibanza. Cya kibanza cya miliyoni 3 yaguzemo mu mwaka wa 2025, uyu munsi mu mwaka wa 2026 gishobora kuba kiri kugurishwa miliyoni 5. Mu gihe wizigamye miliyoni 3 muri banki ashobora kuba yarasubijwe hiyongereyeho 300 gusa. Ubashatse kugura cya kibanza yakabaye yaraguze mu mwaka wa 2025 kikigura miliyoni 3, ashobora kongeraho amafaranga miliyoni 1,700 kugira ngo akigure. Ushatse kuvuga ko yahombye miliyoni 1,700 mu mwaka umwe gusa, ntabwo waba ubeshye. Igihe cya kabiri udakwiriye kwizigama, igihe nta mpamvu itunguranye isigaye itazigamiwe.
Akenshi umuntu azigamira ejo hazaza agira ngo yirinde kuzaka inguzanyo mu kibazo kimutunguye. Gusa hari ubwo abantu babyumva nabi bagahitamo kubaho ejo hazaza uyu munsi bari gupfa. Kubera ukuntu hagezweho uburyo bwo kwizigamira hifashishwa ibibina, ntabwo ari ikintu kitangaje cyane kuba hari umuntu ushobora kwaka inguzanyo mu kindi kibina kugira ngo yishyure ikindi kibina arimo. Kwaka inguzanyo kugira ngo wizigamire kandi nyamara ya nguzanyo watse uzayitangira inyungu. Bivuga ko umuntu wabashije kuzigamira amezi ari hagati ya 3 na 6 y'igihe kizaza aba adakeneye gukomeza kwizigama, ahubwo abagejeje igihe cyiza cyo gutangira gushora muri business zitandukanye. Ni ukuvuga ko niba turi mu kwezi kwa kabiri k'umwaka wa 2026 ukaba waramaze kuzigama amafaranga yagutunga andi mezi kugeza mu kwezi kwa 8, ni ukuvuga amezi 6 mu mwaka wa 2026, ukwiriye gutangira gushora andi winjiza. Impamvu nuko uramutse wirukanwe ku kazi warazigamiye amezi 6 ari imbere, biba byoroshye yuko mu gihe cy'ubushomeri nibura cy'amezi nk'3 wazakimara utandavuye, waba utarabona n'akazi, ukaba watangiza business muri make yarasigaye muri amezi 3. Igihe cya gatatu udakwiriye kwisigama, igihe umwenda urimo banki ukwaka inyungu iruta y'ubwizigame bwawe. Niba inguzanyo wahawe na banki ikwaka inyungu ya 18%, nyamara wowe ubwizigame bwawe bukaba buri kuri 4%, byaba byiza uretse gukomeza kwizigama ahubwo ukabanza ukishyura umwenda wose wari ufitiye banki. Ubonye udafite amafaranga ahagije yo kwishyura iyo myenda, wayashora akaguhesha inyungu igufasha kwishyura wa mwenda urimo banki ugashiramo. Kubera ko kwizigama kandi nyamara ukomeza kwaka inyungu yo hejuru kuri amafaranga utarishyura, byakomeza kuguteza ubukene n'ibibazo birenze ibyo ufite. Igihe cya 4 udakwiriye kwizigama gusa, igihe ukiri muto hagati y'imyaka 20 na 35 y'amavuko, umuntu aba ari mu myaka yo gukora, aba agifite ibitekerezo bityaye n'imbaraga z'umubiri ku buryo aba ashobora gutera imbere mu buryo bwihuse kurusha umuntu ugeze mu za bukuru. Ikintu cy'ingenzi aba afite ni igihe. Gusa ikibabaje nuko uyu munsi hari akazi gatwara igihe cyose cy'abakiri bato kuri rwa rwego, nta kindi abakoresha babo bashaka ko batekerezaho uretse akazi gusa. Ikibazo nuko ari ka kazi katazagufasha kubaka, ka kazi ubwako katatuma ubaho neza mu buryo bwo kwambara no kurya, ahubwo ari ka kazi ushobora kwita nk'ubucakara. Niyo mpamvu bigoye yuko hari umukozi ushobora gukira atisha akazi cyangwa se adahemutse. Inyangamugayo cyane mu kazi gafite umukoresha ntizikunze gutera imbere. Utisha akazi ngagira ibindi ashora mu mwanya we, yakimpeza ndongi aho bishoboka. Niba ukiri muto ukaba ufite akazi katakuboha, menya yuko ikintu cy'agaciro cyane gikomeye ufite atari umushahara, ahubwo kari igihe uhabwa muri ako kazi. Uwo mushahara ukaza ari nk'inyongera igufasha gutera imbere. Igihe cya 5, igihe hari umushinga ukuri mu ntekerezo. Abantu benshi bakunze gutekereza umushinga w'ibyo bakora, gusa bakagira imbogamizi z'uko nta mikoro yo kuwutangiza bafite. Ushobora kuba ufite igitekerezo cyo korora ingurube, ariko ugasanga udafite amafaranga nibura yagura n'icyana cy'50 cy'ingurube ya kizungu. Aho kwizigama amafaranga 5,000 ku kwezi, byaba byiza ya mafaranga 5,000 uyatangije mu undi mushinga muto nko korora inkoko uhereye ku mushwi. Za nkoko zivuye kuri wa mushwi zikaba arizo zagufasha kugera ku nzozi zawe. Kubera ko nkuko twabibonye, hari ubwo wizigama nyamara n'ibiciro by'ibicuruzwa ariko bikomeza kwiyongera umunsi ku munsi. Akenshi abantu bakagushora kubera yuko batinya risk, ariko nyamara gutinya risk cyane ubwabyo ni risk mbi cyane. Ni munyemerere dusoreza hanga iki kiganiro, tuzakomeza ubutaha. Nitwe Nsengiyumva Olivier, iyi ni Isoko y'Ubuvumbuzi, naho ubutaha.